Kubaho, ibyo ngibyo nabyo ni ukubaho. Mugomba kubaho, ariko mukamenya ko mugomba kubaho munirinda. Bariya bana ba Jambo SBL ni abuzukuru b'Abaparumehutu, my dear, ni abana b'abajenosideri. Wenda baracyarwana, si cyo nkubwira se? Baracyarwanira ibyabasize, baracyarwanira idéologie génocidaire. Bariya muzabatsinda ejo. Niyo mpamvu tutagomba no kubatindaho ngo baduteshe igihe. Nibakore bibi, mukore byiza; bakore ibikorwa by'urwango, mukore iby'urukundo. Nta na rimwe ikibi kizatsinda icyiza. Ntubona aho turi? Bareke bate igihe, ariko mbabazwa n'abana bazabyara, nk'uko nabo buriya bambabaza. Rero gusetsa bariya bose, amashereka mabi, amashereka abigisha urwango, niyo mpamvu nabo bameze kuriya. Si bo, nabo ni ababyeyi gito baraga abana babo ibyabananiye. Ubwo urumva koko ukwiye kuraga umwana wawe urwango? Ariko bo nibyo bakora. Nta kuntu rero urukundo rutabatsinda. Ntukihangayitse, mujye mubaho n'izo match muzirebe, ariko mumenye ngo muhamagariwe iki. Ntabwo bazabatsinda, reka reka. Ntabwo.